Reka twumve iyi nkuru yawe, twumve ukuntu wayihagurukanye. Njyewe mwarantumye ndatumika. Ni iki cyabayeho cyangwa ni iki kiri kuba gituma bano bakiriya batari kubona moto mu by'ukuri? Demande ngira ngo byatewe hano na guverinoma y'u Rwanda, uburyo yashyize imbere nyine moto zitangiza ibidukikije, ndetse no kuba mu mujyi wa Kigali nta yindi moto itari y'amashanyarazi baha nyine ibyangombwa kugira ngo ikore transport. So ibyo byatumye nyine habaho demande nini kugira ngo moto ibe yajya mu muhanda. Hari ibintu byinshi bisabwa, twebwe utegereza twaguhamagara. Icya mbere, wumvisha uko avuga, ntabwo afite ubwoba bw'abakiriya be, afite confidence. Kuba abakiriya be bafite ibibazo ntacyo bivuze, kandi nanjye ndiwe. Erega uyu si nyir'uruganda. Uretse gato navuga, ni ukuvuga ngo umuntu atangira gukorera abaturage nabi aho kugira ngo atange serivisi inoze, akishyura amafaranga yo kwamamaza ngo batabavugaho. Aho rero Scovia niho ndi butandukanire namwe. Wanyishyuye utanyishyuye, ntabwo abaturage bataka ngo nceceke. Uru ruganda tuvuga i Nairobi ruri mu rukiko. Ni ukuvuga ngo abantu barishyura bakabona gukorerwa. Kuki abantu badatwara moto ihari? Yambwiye ko ibyo ngibyo bidashoboka bitewe n'uko ngo bagomba gushyira ku isoko moto nyinshi. Bishaka ko umuturage bamuteranya na Rwanda Revenue, kuko nta mumotari wahaye amafaranga Rwanda Revenue, bayaha Spiro. Ariko ngo bakoze ibintu byinshi, basanga système ibiryo ibyo bintu bigomba gusohoka ari uko Rwanda Revenue yakagombye kuba iri ku muvuduko nk'uwabo. Uretse gato, bamaze gusanga Rwanda Revenue itari ku muvuduko nk'uwabo, bahagaritse kwakira andi mafaranga, babanza gukorera abahari. Ahubwo igisetsa abaturage se ko ibi bibazo bivugwa n'ubundi abaturage bakaba bakomeza kuyatanga. Twese turi abacuruzi, tujya tubona RURA yakoze, yatanze itangazo rya iri jambo buriya niryo ryiza rya tiyatire, ngo yaciye amande MTN. Ni gute ufata amafaranga y'umuntu ukayamarana amezi 4 ntuyabarire inyungu? Nuko nta muntu wo kubaza uru ruganda uzi uwo ari we. Ni monopole.